I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patent it. Being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm mo. nukwiravuga iti umuntu ntakabe wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Ukwezi kwakaga inzora maze utunguka umwenyura, amajwi yose numvaga muri nge araceceka, numva iryawe gusa. Usetse mbona imikororombya, ngenda mutekereza ndegabona ubwo uruwanjye Imana igitego. Ndagukunda ntacyabihindurayo, ndagukunda jya uhora ubyibukayo, ndagahora nicura nkakubona iruhande rwanjye. Harabonye mbona rutangira rwaka, igicu cyahinduka ntibacana uwaka. Oya ntazibana zidakomanya amahembe, izo ntambara njye nawe tuzazitsinda. Wanyagiriye uko naje. ibyishimo utishimiye asigaye mu rugo, ariko bari hano tugaragaza ibyishimo kuko mu bukwe ni ukwishima, ni ukunezerwa, nta kindi cyatuza. Haleluya! mu bukwe twakagombye kwishima cyane kuko ubukwe Satani aragurwana. Haleluya! Sakire mwese muberekezeho ibiganza. Haleluya, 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 haleluya. Barakeye, barasa neza. Amen. Bageni bacu turabakiriye. Haleluya. Ngo mwegere n'Imana ibaho umugisha. Uyu ni umunsi wanyu. Amen. Haleluya. Uyu ni umunsi wanyu, nubwo turi kuvugana ngo amasaha n'ubwenge twabyiyemeje. Uyu ni umunsi w'abageni natwe. Haleluya. Tugomba kwishimana nabo kuri uyu munsi. Haleluya. Tuhanakunda ntiturebere ku masaha tukavuga umunsi ubukwe buba rimwe, iyo bibaye kabiri aba ari ibyago.
wacu. Mwami Imana, nyemerera rero data mwiza twongere tuvuge nk'ababyeyi, tubatureho umugisha data mwiza ngo bazabyare kandi bazaheke abana babo Mana, bazaba abana b'umugisha, bazaba abana mu gihugu, bazaba abana b'umugisha mu itorero, bazaba abana b'umugisha mu miryango. Ibyo nibyo tubatuyeho muri aka kanya, kandi ukomeze ubane natwe data muri ubu bukwe, wigaragaze nka bwa bukwe bw'Ikana watashye. Turacyagutegereje kuko hari imbere byinshi Mana tugutegerejeho. Niyo mpamvu dufite ibyiringiro ko mu biba byose, mu mihango yose isigaye, ukomeza kubana natwe. Twakubonye mu gitondo, n'ubu turacyakubona, uracyari kumwe natwe. Niyo mpamvu twishimye, niyo mpamvu turiho tugutambira, niyo mpamvu turiho tuvuza impundu. Mwami wanje, Mana yanje, komeza ukora imirimo, kuko niwe nyir'umurimo, kuko urugo rutubatswe nawe ba nyir'ukubaka barugira ubusa. Dusenze dushima, amen. Ni umwanya mwiza, ni umwanya w'ibyishimo, ni umwanya w'ibiro. Haleluya. Ni umwanya w'iboneka rimwe mu buzima. Haleluya. Iyo umuntu ageze muri uyu mwanya, ibo abandi ariyo buriya bo ntibakwanga ko turaramo hano. Haleluya. Ibo barishimye cyane, ariko natwe ababagaragiye turishimye. Haleluya. Amen. Twakomera Yesu amashi. Nta gisigaye. Reka no tube ku ruhande rwa Tire nabo batugiye atuma twakwitongesha uyu munsi, izi gahunda twaba tuzitondesheje. Nawe natubwiye. Turahamya neza ko nta kitaratunganye byose bize. Haleluya. Haleluya. Hamwe n'ibyo nanone mu iteraniro. Turabaza mu iteraniro niba mu iteraniro haboneka hari umuntu waba afite impamvu yatuma ariterana yanjye badasezerana. Ubwo niba ari umuntu hari nawe twamuha akanya akatubwira. Dusanga ari impamvu ifatika ntawe uko basezerana. Ifa kuba ari impamvu ifatika, atari impamvu yo kwicuka. Nawe n'umwe. Haleluya. Uko tubonye nta muntu ubonetse kandi nta mpamvu n'imwe yatuma tudasezeranya abana. Kuganiraho mbere y'uko dusezeranya abana bacu. Turambure Bibiliya zacu turebe mu gitabo cy'Itangiriro. Uwiteka Imana irema umuntu mu mukungugu wo hasi, imuhumekeramo mu mazuru umwuka w'ubugingo, umuntu ahinduka ubugingo buzima. Amen. Twongere ku gice cya 18 nako ku murongo wa 18. Ku murongo wa 18 haravuga ngo, kandi Uwiteka Imana iravuga iti, si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Uwiteka Imana irema mu butaka amatungo yose n'inyamaswa zo mu ishyamba zose, n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere byose, ibizanira uwo muntu ngo imenye uko abyita. Kandi uko uwo muntu yise ibintu byose, ikintu cyose gifite ubugingo aba ariko riba izina ryacyo. Arasinzira, imukuramo urubavu rumwe, ihasubiza inyama. Urwo rubavu Uwiteka Imana yakuye muri uwo muntu, iruhindura umugore, irushyira uwo muntu. Amagufa yanjye nakarago mu mara yanjye azitwa umugore, kuko yakuwe mu mugabo. Uwo muntu aba muzima. Haleluya. Hepfo twasomye ariho nihuse, ntasomyeho byose kubera umwanya, ariko ngo Uwiteka Imana bimuzanira ya matungo yose ikayamucisha imbere ngo kugira ngo ayite amazina. Haleluya. Imana ikazana inka yayimucisha imbere, ati wa muntu we,
uyu iki wacitiki ati ibaye inka haleluya kazana ikindi ati iyi ni ihene akazana iyindi ati iyi ni intama iyi ni inkoko iki ni igisiga iyi ni inyoni iyi ni indogobe haleluya iyi ni inkende iyi ni injangwe ikintu cyose akakita amazina akakita izina ryacyo Uwiteka abona ngo atari byiza twasomye ngo Uwiteka aravuga ngo ntabwo ari byiza uyu muntu abe wenyine ibi ni ibikoko ntabwo bivugana nawe ntabwo bihuje nawe ariko tumuremere umufasha umukwiriye wo kubana nawe haleluya abagabo banyu nuko mugandukira umwami wacu kuko umugabo ari we mutwe w'umugore we nuko Kristo ari umutwe w'itorero ari naryo mubiri we ni nawe mukiza waryo haleluya iyo ni inshingano y'abagore ni inshingano uyu munsi yawe Ariane Bibiliya yatubwiye ngo bagore mugandukire abagabo banyu haleluya mubagandukire muri byose mubagandukire mu mwami iko Bibiliya ivuga mubagandukire mu mwami ngo nk'uko umugabo ari we mutwe w'umugore we ngo nk'uko na Kristo ari umutwe w'itorero ngo niyo mpamvu Kristo yitanze ku bw'itorero haleluya nuko ari we mutwe waryo itorero rigomba kugandukira Kristo mukunda abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira ngo aryeze amaze kuryejesha amazi n'ijambo rye aryishire rifite ubwiza ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikintu cyose gisa gityo ahubwo ngo ribe iryera ridafite inenge uko niko abagabo bakwiriye gukunda abagore babo nk'imibiri yabo ukunda umugore we aba yikunda amen haleluya nyamukuru ni ugukunda umugore we haleluya inshingano z'umugabo ni ugukunda umugore we kuko umugabo udakunda umugore we ntabwo yaba ari umugabo we haleluya ni ukuvuga ngo aba afite abandi akunda kandi icyo gihe ntaba yubahirije inshingano ariko Bibiliya yavuze ngo bagabo mukunda abagore banyu ngo nk'uko Kristo yakunze itorero haleluya hashoboka ko bamuhindurira kuri uyu munsi wa nyuma byarabaye kwa Yakobo murabizi igihe Yakobo yasabaga umugeni wiwe kwa nyirarume Labani yaramuhinduriye kandi ari nyirarume nawe rero ndagira ngo wenda umwitegereze binashobotse ubaze ukureho umutwikurure kugira ngo urebe neza umwereke n'iteraniro kugira ngo ujye gukora isezerano neza uzi ko ari we utazavuga ngo twaragupfundikiye niba ari we rero umwegere kandi umuhobere niba ubonye ari we amina reka dukomereze amashyi twese Artire rero uratubwira niba wari usanzwe uzi Mariane wari usanzwe uzi ari we uyu ndabona ari we rwose Imana ishimwe kandi dukomereze amashyi cyane nk'aba yemeye no kuza amena rero twaganiriye byinshi kandi uyu ni umushinga mwawutekerejeho kandi mufata icyemezo none uyu munsi hari byinshi mwumvise ijambo ry'Imana ribasaba ntabwo ari ukubana kw'igihe gito ariko ni ukubana karame rero ndagira ngo niba mwiteguye mu indahiro muraza mukishimo amaso hanyuma
murajya kuyisomera imbere y'iteraniro kugira ngo iteraniro naryo riva harimenye ikibari ku mutima n'icyo musezeranye imbere y'Imana. Jewe Gatete Arthur ndemera ko wowe Uwase Ariane mbere umugore w'isezerano tukazabana nk'uko ijambo ry'Imana ibidutegeka, nzagukunda kandi nzakubahisha, tubyaye cyangwa tutabyaye, dukize cyangwa dukennye, turi bazima cyangwa turwaye, mu mahoro cyangwa mu bikomeye, sinzakubangikanya n'abandi bagore, nta kizagutandukanya nawe keretse urupfu. Imana izabifashemo. Amashyi menshi cyane, amashyi menshi cyane, amashyi menshi cyane. Reka njyewe Uwase Ariane ndemera ko wowe Gatete Arthur mbere umugabo w'isezerano tukazabana nk'uko ijambo ry'Imana ribidutegeka, nzagukunda, nzakubaha kandi nzakubahisha, tubyaye cyangwa tutabyaye, dukize cyangwa dukennye, turi bazima cyangwa turwaye, mu mahoro cyangwa mu bikomeye, sinzakubandikanya n'abandi bagabo, nta kizanandukanya nawe keretse urupfu. Murakoze. nicyo twari dutegereje. Aba bantu bose bari aha ngaha nicyo sezerano bari bategereje, kandi turiruhukije, twumvise ko mwabyumvise kandi mwiyemeje. Imana rero izabibafashe mu rugo mubivuze. Amen. Reka wongere umusuhuze, hanyuma dusabe pare na marene batwegereze hafi impeta kugira ngo reka sabe pasahari ahaguruke usengere izi impeta. Mu izina rya Yesu Kristo turi imbere yawe tugushima kubw'uyu munsi mwiza waduhaye w'abana bacu, aho baje gusezerana ukubana akaramata. None mwami tukweretse izi mpeta bagiye kwambika, ni intoki zakozwe n'impeta zakozwe n'abana b'abantu, ariko Uwiteka Mana Nyiringabo izi mpeta turazihezaniye mu izina rya Yesu Kristo. Duhezagiye izi mpeta bagiye kwambikana, nk'uko zitagira itandukaniro niko n'urukundo rwabo rutazagira itandukaniro, rutazagira iherezo. Uwiteka Mana Nyiringabo hezagira aba bana ubaha umugisha, nk'uko izi mpeta tuzisabiye umugisha, nibazambara nabo baba abanyamugisha, kuko Uwiteka Mana Nyiringabo ndakwinginze kugira ngo aba bana uzubane nabo, uzabahe gusenga, uzabahe gukundana, uzabahe gusabana imbabazi no gutanga imbabazi. Nzagukunda akaramata, ukunda urukundo rudasaza, nagukunze ukuri kandi nzakomeza gukunda ukuri, yaba mu byiza cyangwa mu bibi, nzakomeza gukunde kandi Imana bizabifashamo. Murakoze. Amashyi menshi. Gatete Arthur impeta wambitse ni ikimenyetso cy'urukundo, nzagukunda, sinzakubandikanya n'abandi bagabo kugeza iteka ryose. Amashyi menshi twagize. Haleluya, haleluya, haleluya. Nyabari nabo bigire hino nk'abahamya babaherekeje muri uru rugendo, nabo babisimire.
cyane rero bagihagaze ndasaba umuntu ufite seritifika yabo tugezeho icyangombwa cyaba diplome yabo yuko bashoje iyi gahunda neza yo kubaka urugo rwabo mu nzira zose baciyemo. Itorero Cornerstone Temple ribagenera certificate. Gusezeranya aba bana nanjye mpamishije mbere y'iteraniro ko kuva uyu munsi batakiri babiri ahubwo babaye umuntu umwe, kandi icyo Imana yateranyije ntihagire uzagitandukanya. Amen. Amashyi menshi cyane. Reka abashumba mubegere na maze n'ababyeyi dufate agafoto. Reka cyangwa ababyeyi
bana natwe duherekeze Mana kuba none ku iteka ryose mu izina ryawe tubisabye amen.
ababyeyi ndetse n'imiryango bakomokamo, tukweretse buri wese watashyuwe kugira ngo umuhe umugisha uruhande rwe. Tukweretse rero gahunda zigiye kubera aha ngaha, ari abagira ibyo bavuga baberwe na roho wawe, ndetse n'amafunguro turi bubafatire uyahe umugisha, uyahumanure, adutere imbaraga zo gukora no kugukorera, kandi n'abashonje bahe ikibatunga ku bwa Kristo umwami wacu. Amen. Murakoze cyane.
mwarahuye byari umunsi wa mugeni mamumpere amashyi Imana izaguhemba sibyo nyakubahwa hari igisubizo Imana yari yaguha mu buzima bwawe ukaba ukizirikana kugeza n'uyu munsi ariko wabwira igihe kiri kuba wabona amazi kanawe umushimire. Igitabo cya Bibiliya kiravuga ngo umugeni mwiza, umugore mwiza, umugore warezwe neza ni impano y'umugabo, kandi kumufata neza bikazatuma umugabo aramba imyaka yari kuzamara akayikuba kabiri. Ati byakwemera kuba impano ye mu rugo sibyo? Ubwo bumwe mubaye umwe muzahore muri umuteka ryose. Ariko reka nkubwire ikintu kimwe, umugabo mu rugo arangwa na gahunda. Uyu mugabo utagira gahunda ntabwo aba ari umugabo sibyo? Amututse ariko kubaka uzubakire kuri gahunda, ndakubujije ko uzubakira ku Mana. Imana izaguhe gahunda y'urugo rwawe, ubakire kuri gahunda y'urugo rwawe, ugendere kuri gahunda, maze urugo rwawe ruzagira amahoro n'umugisha. Urusenya sibyo? Aho kugira ngo utahe ugatahira mu kabari, ugiye gufata kamwe, ugiye gufata burushete, ugiye gufata ikirayi kimwe, kandi umugore wawe yatetse, urwo rugo ntabwo nagusanga kuva uyu munsi umurebe mu maso, uzubakire ku rugo rwawe, uzubakire ku Mana. Reka nkubwire icyo uzaharira umugore wawe. Iwawe yaryaga ibishyimbo, yaryaga ibitoki, yaryaga ibirayi, yanywaga n'amata. Aja gushaka kugira ngo umubere umugabo sibyo? Kuko nta mugabo yari afite iwabo. Uzamubere umugabo, uzamuhahira amahoro, uzashaka isoko ririmo amahoro hirya no hino. Nubona isoko ry'amahoro uzamuhahira amahoro, umuha amahoro. Uranyemereye? Amahoro aba ari uzacyura mu rugo rwawe, aba ari uzamuhahira. Natungwa n'amahoro azishima, azakubyarira, azagutekera, amahoro azahinda mu rugo rwawe, umugisha w'Imana umanukire mu rugo rwawe sibyo? Imana irindi rwose, nuyubakira ku Mana irindi rwose, ndabigusabye. Ibyo ni bitatu ngweretse. Reka nkubwire akanini muzajya uririmba, ukunda ukaririmba. Akanini murakumvise? Akanini murakumvise? Gasubiremo. Najya ku kazi uzakamuririmba, azakamuririmba, maze urabona ko urubaka neza, amahoro ahinduka urugo rwawe. Ikindi uvuga nabi uzasera, urazusya. Usabe utuntu turi tugushatse kugira ngo uzatubyarire, turagushaka uzatubyarire. Ntabwo dushaka, uzatubyarire urebe ko urugo ruragira amahoro, uzatubyarire urebe ko urugo ruragira umutekano, uzatubyarire urebe ko urugo ruragira umugisha. Turashaka abana, maze uzubakire ku Mana, uzubakire ku Mana, uzurinde amagambo yo hanze, uzumve menshi, hanyuma nawe uvuge make. Nuvuga ya yandi bakubwiye uzasenga, ariko nushishoza ntabwo uzasaba. Amen. Been a good friend. Can
cyane mumwereze amashyi. Aba bantu bari hano bazi mu Rwanda pe. Ikimenyetso byambaye ko mu rugo turimo muri VIP. Ekuze bazo mubwire bano. Papa ugiye kudusubira n'ijambo nsanzwe z'ijwiye. Yamuze ko abantu kiriya nasanze cyane. Sanzwe z'ijwiye. Sanzwe z'ijwiye. Aha. Mukecuru ugiye kudusubiramo ngo fasha sosha. Fasha sosha. Wagiye. Mukecuru kudusubiramo tukiriye fasha sosha akakumenya. Nyamara nabatuzo. Aha. Reka tujye hano wewe. Ugiye kudusubiriramo ngo zijishizo njiji. Zijishizo njiji. Jijishizo njiji. Amana kasema. Tugiye kujya ku bandi aho bababoneye. Aho bababoneye. Uburyo wambaye wibye kandi mama bakorera pe. Aho bababoneye. Oya waturishe mukecuru guso. Aho bababoneye. Abo baboneye. Amara kasira. Ako mukecuru cyane cyane harakandi kiyongeraho. Aho bababoneye niba bababoneye ninde wababoneye. Ninde wababoneye. Amara kasira.
genda mutima ushatse umugore mwiza kandi amuha isezerano ryiza mwongere mubashimire tugeze muri uwo mwanya mwiza w'Imana nagira ngo nsabe abantu bafite impano abageni bari kameramani ifoto nibura nzayikubaza umuryango mwiza barabashimira mu rwego rw'itonde n'umurava n'ibikorwa byiza n'imirimo myiza yose mwakoze kugira ngo ibi byose birebere murakoze cyane nagira ngo nsabe ababyeyi mumwongere muramutse abana mbona ko banezerewe batewe ishema namwe cyane maze ababyeyi mumwongere mwajye hagati mbona ko ari ibyishimo cyane ababyeyi n'abana baranezerewe kandi maze ababyeyi munyemere mujye hagati y'abana mwajye hagati barende beza mu impano nziza nk'iyi ngiyi uyu ni umunsi wacu maze munyemere murebe kameramani abuzukuru banyu bazaba n'ibintu byiza byabereye aha ngaha ni iby'agaciro kanini cyane murakoze cyane ababyeyi nabo baragira bati barebe bafashije ababyeyi baragira bati bana bacu nabo tukabagenera impano muri munsi maze ababyeyi beza mu gutira mwakira impano mwageneye abageni bacu abana muri munsi banezerewe kandi bateje namwe mwigeze ahagana hasi kugira ngo papa ateguke no kurumva ariko n'abayandi ababyeyi baragira bati urugo rwanyu ruzaba rubona ibigo byakiriza abandi kandi tubifuriza imbuto z'umugisha izi ni imbuto zatubahaye muzatunge mutunganirwe kandi muzanezerwe mu rugo rwanyu ababyeyi beza murakoze cyane bamira amashyi ni ukuri bageze neza ababyeyi n'abaragira bati bana bacu turabanezerewe cyane kandi by'agaciro kanini niyo mpamvu tuzi kumwe muri kuko impano nziza nk'iyi ngiyi maze ababyeyi beza mukundire mwongere ku ishuri ku kintu bakwiye ejo nawe ufite ubutumwa bwiza kandi butanga bwa nimugoroba nagira ngo usaba ubutumike kandi byanyabyo njyewe uri hano ndi murumuna wa Diane ninjye umukobwa ukurikira bwa kabiri hagati yanjye nawe hari undi muntu utabonetse nk'ibyangombwa ariko yantumye yantumye amagambo akomeye amagambo meza nagerageje kuvuga mu kinyarwanda kugira ngo twese tuze kumvikana yanyohereje impano ibyo nka musaza wanjye yaciye ahantu henshi yambutse ibibaya yambutse imisozi ndetse n'inyanja ndamushimira ndagaye kimpagaritse hano natse umwanya mutoya ndagerageza ibyo mvuga mbishyire mu magambo make yabo uyu mukuru wanjye ndakeka nta wundi muntu ufite mukuru wanjye nk'ufite aka kanya ntabwo nabona ukuntu bisobanura gusa abantu duturanye burasirazuba barabizi she's so quiet ariko nubwo atuje aba afite ibintu biremereye mu mutwe we she's my advisor sinzi ukuntu nabivuga like hari igihe nyine njya musa nkatandikira nkagira ne ariko azi kuba yamfata imyanzuro kandi imyanzuro ikomeye so ndamushima umunsi rutemikere yamanutse mu gihugu uzamenya ko yaje mvuze navuga byinshi ariko urabizi uruha agaciro kuri uri amaraso yanjye ndagukunda urugo rwiza uzabizanire n'umukobwa I'll be there for you, everything you need. I'll be there, right? Okay, thank you. Murakoze cyane. Buri munsi zisoza ubutumwa nawe bivuze neza mu magambo kandi yamutumye abageni nabo bakiriye iyo ntashyo n'ukuri. Nzaba umuryango wa Safari nawo utibuke uze utange impano wageneye abageni. Yego umuryango wa Safari rwose umwanya wanyu. Mwiza wa Sarafati wagize uti ukwiye impano nk'iyi ngiyi n'ukuri.
nagira ngo musabe umuryango wa Damu nawe utebuke uze utange impano wageneye abageni kuri uyu munsi twongeye tugakenyera tukaza aha ngaha tubashagaye no kubera ko mwitwaye neza kandi mugategura ibyiza niyo mpamvu rero umuryango wacu duhura kandi twaje tubashimira maze munyemere muri hagati y'abageni hafata ifoto y'urwibutso ibi byiza bizahora byibuka abandi bafite impano zihari nyamuneka muze kuza mubwira kugira ngo njye nita guhamagara nagira ngo sabe groupe Honestor nabo ize itanga impano yageneye Honestor rwose umwanya wanyu turabona basengana na mama Antine rero impano yacu twayiteguye mama Antine wabyaye agaheka uyu munsi akaba yashingiye ubu rero turagira ngo tumuhe impano mama Antine turasaba ko atambuka akaza tugahagararana hano kuko niba dushaka kumuha impano muraho uko mutubona turamusukuruza ndetse n'ubuvivure baza burimo bwo kwa nta ribi n'ubuvivure bwaho ntabwo bwiza neza ariko burahari uko mubona rero bishimye ntabwo ari uko ari inyamukuru reka mpagaze hano nk'uko nabivugaga hari n'abandi bariko twa twana twa Colombe na bose baza ngo babone nubwo atari bose ariko n'inkuru hari wese azi hano nk'uko nabivugaga rero turi umuvivure n'abuzukuruza siniriwe bivuze neza ariko naho ngaho yewe niba wundi witwa Mutabaruka Konsolateri hanyuma aba bose mubona turabavandimwe aritire we yageni w'abakure wanjye ni marume kandi burya wasanga nta n'ukwezi amusha n'igiciro twagira ngo rero tumwifurize urugo rwiza kandi turi hamwe nawe turimo turagenda tubona bakare hafi hano barimo ni byiza n'iby'igiciro twifurije urugo rwiza murakoze murakoze cyane indi famiye ngari kandi nziza ati abageni beza turabifuriza ibyiza nagira ngo sabe abakora maritim namaze batange impano bageneye abageni bombi abakora maritim ritoya ariko irigari ikorana na ruturu dukorana mu kazi gasanzwe ka buri munsi nta byinshi tuvuga kuri ruturu kuko ntekereza ko umuntu wese uri hano arabizi icyo dusaba ruturu ni ikintu kimwe ndagira ngo ntimusabe mureba neza ndetse na Ariane mureba neza Arthur ni umukozi w'umurava ku kazi twese turabizi icyo musaba rero ni kimwe ubwitange umurava ugira mu kazi kawe ka buri munsi bose yakumyeho urugo rwawe ni ishingiro rya kampani yacu mu rugo byanze kazi byakwanga aragusaba umurava n'ubwitange mu rugo rwawe ku buryo bwa buri munsi murakoze cyane yego amashyi menshi cyane ati urugo rwawe ni ishingiro rya kampani yacu nagira ngo sabe ba nyirasenge ba Ariane baza batanga impano abageni bacu na batatu bayinezera abakazi ni maritim nabo tubuke bose mutanga impano bageneye abageni babo abakazi ni maritim umwanya kubaza isibano mwiza ukwiyemeza ibintu
It's time. Ageze bagifite kuza muri radiyo nziza cyane amaguru munsi bagenda mwiza murayikwiye saba naje umwana wari kugira ngo ube hafi muhite muza mutange impano mwageneye abageni yego ahereje rwose muri hafi n'ibikoresho by'isoza muhite muza maze mukundire mu gice cy'abageni bafata ifoto y'urwibutso aritiri nawe Ariane turi n'umunsi mwiza y'ibikoresho bigira iti turabashimira cyane ubuvandimwe n'ububanyi bwanyu kandi tubona impano nziza cyane ati by'agaciro kanini cyane saba n'inshuti ya aritiri kabiri nawe ize kuba hafi izana impano yageneye abageni nyuma y'ejo nawe ubwo mutureba ahangaha twambaye na Gatete muri ayes muramari Gatete yatubereye pe ibyo kubaka urugo ntabwo bitangiye ubu ngubu kuva kera hose yaratugeze uko mutubona ahangaha twese yatubereye pe tumufata nk'umubyeyi muri ayes urumva inshingano zo arazisanga muri ubundi urugo rwe ndetse bitazamugora twebwe n'ayes muramari duhagazanga twebwe n'itaha amashyi cyane murakoze cyane turi kuzura murakoze cyane hanyuma mufata ifoto y'urwibutso tuzamuha amahema y'igishimo atari impamvu tuyobere turabagaragara cyane ni iby'agaciro kanini nagira amasaha y'akabiri abateguke aze atanga impano yageneye abageni b'uno munsi yego ari impano bakaba batarayitanga iki ni cyo gihe kibazo cyo kuyitanga Ariane ati rwose ubona agaciro kanini cyane n'abaritiri niyo mpamvu uno munsi turabashagaye mu kwigiza ibiri maze ubundi bajye hagati ubaha impano kameramani afite ifoto y'urwibutso umuntu wese afite impano yageneye abageni akaba atarayitanga nyamuneka uyu ni umwanya nibasare imbere witangiye mufite impano nziza nk'isi kuko muri beza kandi mwakoze byiza muzabane neza kandi mukubake bikomere bikomeye cyane abandi bari bose bafite impano nyamuneka mukaba mutazi abageni muri uwo mwanya impano nziza nk'izi ngizi zari izanyu kandi zirabagenewe kuko mwakoze byiza kandi mukakorera neza niyo mpamvu tubanezerewe cyane by'imvura n'ukuri murakoze cyane yego Abatari mwese
abandi ni abana nabuzukuru y'umusore nabuzukuru barabukuruza hari n'ubuvivi abanyabiza muri bari aho bari kwiga kandi batakiri bari barahari abana bacu tubahaye y'urukundo Amasi. natwakira biratumura muratatubura biratumura ndetse twumvaga iki gitaramo tugeze kubona ibitaramo by'umuryango wanyu n'urugero rwiza kandi biraryoshye ariko nahoze ndeba uko mwateguye ndavuga ngo ndaza kugira ikindi gusaba icyo nari imbere yo kwamushimira uburyo twakiriwe dushimira ikaze dushimira igitaramo dushimira amazimano ndetse twanyuzwe na byose mwadukoreye hanyuma rero ubu ni mu cyiciro cyiza gikorwamo n'umwana uzi ubwenge naje kwituma nagira ngo uze kunyemerera amagambo nk'abiri kugira ngo nsabe uze kunyemerera mbere usezere ariko nasezeye nk'ugiye ni ukugira ngo njyane ubutumwa ko naje kwituma n'umuryango wa Sodamu hanyuma ikindi nahoze mbona ko hari ubukwe ko hari uruganiriro cyangwa se naho mwateguye tuzataramira ariko nifuzaga no kugira ngo mubije gukunda baza kunezera mukagerekaho mukina abana ntabwo mfite amagambo menshi maze gushima nakomeza agashima nkongera agashima kubera ibineza neza n'amagambo n'ifite inshuti yanjye kandi umuvandimwe yaraye neza bisobanura mani kubigisha nshimira cyane n'umuryango wagutumye yego nakomeje no kubivuga kuva kare babwira ngo umutima w'urukundo muzawuhorane rwose ntimugacogore ku rukundo kuko urukundo nirwo rutugize nigeze kubabwira n'indamukanyo y'umuryango nyarwanda dutunze bavuga ngo muragahorana urukundo muragahorana ubutwari muragahora ishyaka ryo gushingira ishyaka ryo gutunga ishyaka ryo kuba abagabo mu rugo rwanyu yego ibyo bintu uko ari bitatu bizabuhame urakoze cyane wasabye ko njya kubereka twabafitiye abana ndabikora aho mwamwumpereye amashyi yego n'urugero ntabikwangira ariko ntacyo wigeze nyuma kandi reka rero kandi ariko urumva urugero ntabikwangira watuzaniye ubutumwa twabwakiriye kandi twishimye kandi tuzahora twishimira kubera mwebwe yego kandi ukubwira ngo ujye kubwira ababyeyi uti twabwakiriye neza ntacyo bitwaye urakoze cyane ariko nongere gusezeranye yuko iriya mfura baduhaye yego yaje mu muryango uyikunda cyane twabibonye rwose tuzamurera neza tuzamutetesha azagubwa neza gutangira uyu munsi tumubonye kugeza igihe ntazi genda usomaho gato ukagira umwanya wose kandi Imana izayikurinda kandi nanone tuzagira ngo umuryango wanyu aho uri inshuti y'agasohoka nawe urakagira Imana urakoze cyane ntabwo tubakiriye
ubabere umukomezi ubabere imbere rikomeza imfuruka n'ubabere umujyanama mukuru ineza y'ibombeho Uwiteka Imana y'ingabo rero turasenga uburwayi bw'ibyabaye mu rugo rwabo turasenga umubarinde umubi ineza y'ibombeho umugisha uturuka ku Mana bazeho kandi dusabye umugisha twakira umuryango watwakiriye rero tumusabye umugisha twaguwe neza batwakiriye batuganirije badukoreye byose abashyitsi bakorerwa turabashimiye rero tubasabye umugisha wo guhirwa no kugirirwa neza muri uru rugendo byari byiza ko tugumana rero biragoye ko tugenda ujyane n'abagiye usigane n'abasigaye buri muntu wese umurindisha ukuboko kwawe kwiza kandi turagushimiye kuri Imana yabanye natwe turagushimiye ko watangiye umuvugo kugera ku musozo ukomeza kubaka rero ukomeza kubakomeza ineza ibazeho wewe mukageza n'iteka ryose amen. Urukuye mu rugo iwanyu uramuzi shenge nirwe kumubahizi sobu kumuguranye so amahitamo yaje niko bigendama niko bigendama inyange muhora cyeye uwabana twaganaga muramukije ntera hejuru mwogeza nturihe binyamibwa gendo kizihizaburanga dore ibiganza bigamariza wari umubyeyi tukagusanga nongere ngire n'ikaramukuranye ituze ukuranye ituze ukura ndetse bagaha abana amata nk'ikimenyetso cy'ineza n'ikaze muri uru rugo rw'abageni kandi nyuma yo gutwikurirwa bakaba bahawe uburenganzira bwo kujya mu kazi kuko ni nabyo bidutunze nk'abatindiye rero bahaye ikaze tugeze hariya ubwo nagira ngo nsabe ababyeyi baze kudufasha dufashe iyi fone dufashe marene na se umwana hanyuma nyubwiza ukaba n'ingenzi koko urenze nkwihoreza umutesi reku nakundwe nukurura bikwiye nzakomeza ndirimbe ya mbyino y'urukundo rudakangwa n'ibita ntiruhindwe n'ihururu ntiruhoshe ngo ruhore cyangwa ruhonge ibibi ndarahira kuzikuza n'urusogo rwiza rusagamba nyakurama we rugasusurutsa umurima wose ntarya azuba ntirizime ntirihumbye dore imivugo ntiwurekanye gusendereze mu ruhanga nimara kugukwira uruhando nkwereka inshuti nakunze ninjye mbarusha ikirezi ureba ugatembi nuhe umugisha imirimo y'amaboko yabo nuhire imigambi yabo nubashyigikire nubahere umugisha muri iki gihugu bahere umugisha hanze yacyo turabasenya ngo ineza n'ibombeho
turi mu mwanya wo gusenga rero turasenga umuntu barinda umubi wo kukwaye kwiza kubazeho twirukanye shitani urwanya mu izina rya Kristo twirukanye umwuka wa gatanya twirukanye umwuka wo kunanirana twirukanye umwuka wose mu izina rya Yesu Kristo turabasenya ngo neza ibomeho rero umugisha ubazeho komeze kubagurira imbago haba mu buryo bw'umwuka haba mu buryo bw'umubiri mu buryo bw'imibereho turabasengeye umuntu wese wagize uruhare mu bukwe watekereje ngo bigende neza wabusengeye wagize inkunga atanga watanze igihe cye tubasabiye umugisha gahe neza nikomeze kuba amahorero kuko kwiza kubane nabo kuko kwabanye n'abatubanjirije tubasabe guhirwa no kugirwa neza muri uru rugendo ineza nibo mehano n'iteka ryose amen. bw'umugisha kuva imihango yose y'ubukwe itangiye ari mu gihe cyo gusaba irembo barabagannye tubasaba irembo ry'umugeni ryinjira inka rigasohoka umugeni mwararitwemereye twageze igihe cyo gusaba umugeni tubasaba umugeni muramuduha tubasaba ko mudukosha muradukosha turabakwera impano murazishima turabashimiye igihe cyarageze tubasaba ko turatebutsa muduhekera umugeni kandi dusanga umugeni twasabye niwe mwaduhekeye ndetse kugera kuri uyu munsi nk'uko bigenwa n'umuco nyarwanda wo gutwikurura abageni mumaze kudutwikurura abageni abana bacu kandi banyu bahawe uburenganzira bwo kujya mu kazi bagakora muzabyare kobwa kandi urugo rwanyu ruzabe urugendo ntatinze rero reka nk'umwanya umuryango wari waje kudutwikurira umugeni kugira ngo n'amasaha yageze biragaragara kandi uyu munsi nyine ni umunsi udasanzwe bwabo bukomeye bivuga ngo rero ejo n'ejo bundi abana bajye mu mirimo batangire bakore kuko ni umukozi tubahaye ziriya mbuto twabahaye batangire bazibyaze umusaruro kugira ngo tuzagaruke hano tuje kureba inyungu za mbuto icyo zabyaye. Hanyuma rero nshuti muvandimwe ntabwo turi buze kuvuga byinshi nk'uko ubona intumwa nari intumwa y'umuryango wa Sodamu natumwe kugira ngo tuze duheshe abantu uburenganzira tunababwira ngo bya bindi mwabonye za mbuto zose zirimo ayo moko twavuze ibinyamishogwe ibinyampeke ibinyabijumba byose bisobanuye ko umukobwa tubahaye ari umukozi ibanguro nagenda akore kandi Imana ibahire tubasabira umugisha wa kigiye tubanga Imana nishyigikira amaboko yabo nihira urugo rwabo ibakomereza amaboko bazubake rukomere kandi bubakire ku Mana izababere fondation murakoze cyane cya mbere no kubashimira muri rusange imiryango yombi turabashimiye byimazeyo kubera ko kuva twagira igitekerezo twakigize mu ibanga tugira aho turabigaragaza muradushyigikira ni urukundo rw'imiryango twabonye so ni iby'agaciro rero kuba ari iby'agaciro rero ntitwabifata gutyo mu by'ukuri turabashimiye cyane kandi tubizeza ko urukundo mwashyigikiye ari rwo twebwe twizera ko ruzakomeza rubyara n'ibindi byinshi cyane kandi byiza so rero ntagiye muri byinshi nshimiye imiryango yombi dukomokamo twese muri rusange Imana ibaha umugisha pe mwakoze cyane ubu nibwo nta muntu ukora ubukwe kabiri niko mbizi njye n'ubwa mbere mukoze niba wawukoze kabiri simbizi ariko mu by'ukuri byari byiza ukuntu mwadushyigikiye ukuntu imitima yari ibohotse abantu bakeye byatunejeje kuko buriya biragoye kuba wicaye hari imbere ubona abantu masura akanyaraye mu by'ukuri bari bibi ariko akadiho bakabyinnye natwe turasusuruka so ni iby'agaciro rero ngira ngo
ubu yabaye madamu bibiri official ngira ngo jenda ngira ngo leta irabidukangurira. murakoze nanjye ikintu nifuza kuburenzaho ijambo avuze ndabashimiye ntabwo numvaga ko njyewe nashyigikirijwe n'abantu benshi bangana gutya. Imana iba umugisha kandi aho mwakuye Imana igira igisubizaho. murakoze Imana ikomeye kuba umugisha. ko twabaye umuryango kandi tubikesha imbaraga zanyu, yaba ku muryango w'umugore ndetse nanjye ni iby'agaciro kuba tubafite mu by'ukuri. So iyo mudahari ntabwo byari kuba, niko mbitekereza. Imbaraga zanyu zagaragaye yaba mu buryo bw'ubukungu ndetse no kudushyigikira mukaboneka, kuko muduhaye ubukungu ariko mudahari kuko ntabwo nabiga ari byiza. So twabashimiye cyane by'umwihariko kuko mwaduhaye imbaraga zanyu, ubukungu bwanyu, umwanya wanyu muri rusange. Imana ibamugisha cyane pe, kandi tubizeza urugo iwacu rwose ni karibu. Ubu ngubu ni karibu, umwampaye uburenganzira ni karibu rwose. Agaruka utere ka karirimbo tubyina.